Umuvugo umwari. Mpanitse mpanga ngira abo mbwira, ngira abo nsanga mu kwisanga. Nsobetse inganzi ziri ntati nta gutatira umuco wacu. Neruye nshize amanga mparitse impumu mvuga umwari w'i Rwanda. Umwari. Umwari ikirema gitangaje, yuzuye uburanga buhuruza abaranga, barangisha uwo mwiza urangwa n'ingeso nziza. Umwari ikirema gitangaje, yuje ikinyabupfura ntagira ubupfapfa, bakamutazira umupfasoni ntafudika araboneye rwose. Umwari. Umwari ni mutima ukeye, agira umutima uzira imbereka ntabererekera ibyasha, ubwuzu buramwuzuye wese agira ubwira muri byose. Umwari. Umwari agira urugwiro, uje amusanga amusanganiza ineza, akamutega yombi akamuzimanira rwose, avuga neza dore ko ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana. Iyo umusanze urisanzura, ntarobanura na gatoya, waba umukambwe cyangwa urungano, akwakira uko uri n'ubwuzu bwinshi. Ntususuruka gusa ngo isari gusa, bikazimanira bose n'umutima usukuye wuje inseko nziza. Umwari. Umwari ni mutakwasuku, ntajya asa nabi ni muziracyasha, asukuye wese naho umusanzu usanga hasa neza. Umwari. Umwari agira ubwitange, ntajya yiganda na hatoya ngo atandukire inshingano ashinzwe, akora atikoresheje akesa imihigo ku isonga. Umwari. Umwari agira ibakwa, arabaduka agategura, agatunganya byose, niyo wamutungura usanga atunganye. Umwari. Umwari ni mutima ukeye, nta munabi umuranga n'imitima yakomeretse, yomorana ineza, avuga neza bikaruhura. Umwari. Umwari ariyubaha akubahisha abamubyaye, ntajya aba umwasama cyangwa ngo asamare, ahora atuje atekereza neza. Ibiganiro bidafututse abyima amatwi, ahorana intumbero nta guta umwanya, umwari ni umunyamutima. Umwari. Umwari wamutaka ukiriza umunsi, ntajya mu matiku kuko ahora atuje atunganye, ategura byose bikizihira benshi bakagubwa neza. Yemwe bari b'u Rwanda, ba mutima ukeye uhorana ineza, dukomeze kuba bari buje indangagaciro z'umuco wacu, baziririza kirazira rwose. Iterambere ntiridutware ngo dutandukire dusige ibituranga, ari byo biduhesha agaciro, biranga umwari ni ukwiyubaha no kubaha abandi. Gusa nanone ntidusigare inyuma, tujyane n'isi yacu, ariko nanone tudasamara, dufite intego muri byose, aricyo kiranga umwari watojwe. Dufatane urunana, duhuze umugambi wo kuba intwari, dutwarane gitore, dusigasira umuco wacu. Umuco mwiza uturanga ari we murage twasigiwe, ntitukavumba ayo twengewe, kuko bidusiga icyasha tukisanga mu isura isa nabi. Twige gushishoza rwose, ntitukabone ishitamba ngo dute urwo twambaye, dusigasire impanuro tutisanga twahubutse. Umwari. Umwari aca bugufi rwose, akaganduka cyane, nta bwibone bumuranga, imico myiza ye iravuga, igahuruza abaranga barangamiye imico myiza, imwizihiye rwose, isusurutsa abamusanga bakanezerwa bidasanze, basingiza umwari w'i Rwanda. Reka nsoze nzasubira, sindasaza ngo nsige inganzo, ngo ndeke gusiga nsingiza umwari w'i Rwanda. Yari umuhanzi wagaruye inganzo na Nyiringanji, Uyisaba Pascaline.